Umva nkubwire, njyewe nunshaka uzanshakira cyane, ntabwo ari hano bashakira abantu. Rekana nigendeye, tunumvikane, ntuzongere kumva unshakira mu muhanda. Wagiye, Steve, ese kugenda? Oya, ariko ndekura, njye ntabwo mbikunda, sérieux kandi. Basi basi, nce bugufi imbere yawe. Oya. Wagiye wumva uko ntabwo ngukunda mbishaka. koko. Ntabwo mbishaka. Uzi, ari ngiye kuguha amakuru y'agahungu k'ejo nacishuye hahandi guki gukambwira ngo karankunda. Ngwino nkubwire. Nawe ubwo buhungu ngo muhuze na murumuna wanjye gute? Icyo utumva ni iki, murumuna wawe? Burya Icyo utumva muri ibyo bose ni ikihe? Wanyatse nimero, wirirwa umpamagara unesha umutwe, nawe washakaga murumuna wanjye. Iyo ujya se kuzimwisabira ntabwo wamubona. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. Ubona warahindutse cyane kuva kera ukiri mutoya, ubona warahindutse. Narashaje? Ntabwo washaje, turabona abaye mwiza noneho ngo uruka kera ukiri n'umwana. Buriya kera reka twe dukera tukiri abana, urabona ko n'ubundi wajyaga hejuru yanjye, n'ubundi igihe nari nkiri umwana wajyaga kujya guhera n'iki, abana bose basize mu cyaro, abasaza bose barakuze. Dore nawe reka n'ubundi utayego, ariko si cyane, urabizi sibyo? Urabizi, ureba warahindutse, usize ibisigo ryo muri iyi nzu, nawe umeze neza cyane. Ese wowe uri kujya hehe? Cyane ari nembereye aho ruguru gatoya, ariko ntabwo ndi butinde. Ok, ndabona nawe umeze neza, warakuze. Nta kibazo na pe. fraîcheur, umeze ameze neza. neza. Nta kibazo, gusa nyine n'imvana nibigeze neza tunaduhure, nta kibazo. Ok, naribi nanjye nari ndi Uragiye se? kwihuta, barantumye mu rugo. Twarondogoye, ntibagira kukubaza. Eh. Nsigira akanimero kawe, utuntu nshaka kuzakubaza twibanga we kame, tuzabwo tuzavugana, nzaguhamagara nkubwire, ntaribi. Ok, nta kibazo. Kame. Nari- Tuzakubaza n'ubundi, dore wari ugiye ntanazikwatse. Mbwira, ni 07 kangahe? 078 540. 540. 135 Sawa. 7. Urakoze. Amazina yo ninde? Ushobora kuba warahinduye amazina ga. Amazina ni yayandi, nta cyahindutse. Numvaga warahinduye nimero yawe nawe nka ba bandi, ntabwo ndaje ndabyemeza. Nta kibazo. Sawa, ubwo banki nubwo tuzavugana nkubaze, nta kibazo. Sawa. Urugendo rwiza. Sawa. Ariko mani yarakoze, ewe we. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. Call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Muhozi, umeze ute se? Shameze neza. Ngo mama ko wabuze? Ego ko nta n'umuntu uhari nkanjye. Ego, ntabwo nahemeruka kukubona. Warashatse urambura. Cyane. Ego mwana yanjye, ahubwo se wowe usigaye ubahe? Sinkikubona ahubwo. Sha, nanjye ndahari pe. Ni ukuri, ahubwo Sha, wowe sinzi ahantu usigaye waritsembye. Sha, njyewe nibereye mu rugo narahari. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. Things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come love, share my pillow and rain. Utabishaka ni ukubera iki? Mbwira ibyo mbwira nyine nigende. Ugishaka None se unyiteza. uransifura? Urabona ndi imbwa usifura? Urabona ndi ipusi kariya basifura y'iwanyu mu mago? Ngenda igiki cyawe? Ese wa mukobwa, nk'ubu utangiye kunshingaho ni ukubera iki? Sigaye uvuga nabi. Jisho uzakumva nta muntu ufite kuvugana n'abahungu. Subiza ko ngukunda se. Yo. Wahindutse se none? Ndakubwira nta mudu ufite yo kuvugana n'abahungu. Basi ihangane umbwire neza irya nyuma, sibyo? Ihangane umbwire neza rya Uzi nyuma. gusetsa. Basi wimbwira nabi. Njyewe riri. Turi kumwe se? Basi ihangane twe kundakarira se, basi nta nagukoreye iki? Mana yanjye, nta kuntu basi se waba umbabariye. Okay, basi cyane imiyaga ubu ndetseho gato, kuko ndumva ntazi ibintu uri kumbwira. Ntabwo nshaka kumva, ntabwo nshaka kubyumva. Uri kwikatisha se umurajyayo? Sha, njyewe mba ndi mu rugo, imvura iryanyishe, ndavuga ati rero kanjye hararuguru mu gasantere njye kwigurira agafilimi mbe nirebera. Ubwo rero sha, irungu riba ryanyishe, sinjya mva mu rugo. Mbese wajya uza basi ukanansura? Njyewe ejo bundi naraje, ngeze mu rugo nsanga wakubiseho ingufuri. Rero njyewe nari nje kugusura. Ihora kunsura? Nari nkukumbuye. Sha, umva, ni byiza pe. Subize ko kuva na kera turi inshuti, nta kibazo. Filimi naza uko wanyifata nimugoroba, nta kibazo. Uzi se njyewe ndi kubona uri kunesha umwanya, None ubu urabona uri njyewe kunesha igihe aho gumva nkubwira. None se basi ubu njye naguhaye igihe cyanjye, nagukeneye. Ngo basi rekana n'iki? Nanjye aka kanya aba nagukeneye, nawe nabonye ko mpagararanye nawe, ariko ndikugushaka. Basi ihangane unyumve. Umva nkubwire, njyewe nunshaka uzanca cyane, ntabwo ari hano bashakira abantu. Rekana nigendere, tunumvikane, ntuzongere kumva unshakira mu muhanda. Aha waba none se ubwo ugenda n'akaremero umpayera, basi njye nakuvugisha uko mbona kuvugana twese usigaye warabyanze. Nimero dore ngiyi. Ndabona ufite na nimero nziza da, ni iya mbere, ariko uburyo ushaka wakama tukajya twivuganira da. Uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana. Mbega umwana uteye neza we, ko mbona nzasara. Sasa rero ari nyine nimero ye, uburyo ngiye kubikora, ndizera ko mukuru yampaye nimero ye, ndaje ndamuhamagara, azabigena ntazakunda kazi ngende. Been some time since you fixed me. Chérie, ariko biba bimeze bite? Ubwo se njye ntabwo ngukunda se? Ariko se kuki utankunda, ko ubizi ko nkukunda nagupfiriye koko? Uragira ngo nzarinde niyahore ku bwawe? Ntabwo ngukunda kuko njye namaze kubona. Wagiye bugufi, sibyo? Ese kugenda Oya. Chérie? Ariko ndekura, njye ntabwo ngukunda sérieux kandi. Basi nce bugufi imbere Oya. yawe, wagiye wumva ko Ntabwo ngukunda mbishaka. koko. Ntabwo mbishaka. Ni ukuri ndagukunda cyane. Se w'impunzi wamburanye iki koko? Si ubwo iyo urebye ukusa uko uba ubona hari ahantu duhuriye? Wenda ndabyemera, kubw'ubushobozi buke mfite nshobora kuba mfite isura mbi pe, ariko nanjye ejo bundi nimara kuba uwo wakwifuza nzongera mbe muzima, wakemeye ukankunda ko nanjye ngukunda, kandi ko amateka ahindurwa n'Imana. Reka reka, njye sinakundana n'umuhungu uciriritse. Ahubwo wowe genda ujye kureba abantu muri mu kigero kimwe. Ubu ni ukuvuga ngo koko ibyo bintu ubishimangiyeho neza? Ntabwo ngukunda. Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu. Murabona ka gakobwa ka ruguru iriya nyine kwa Noze, kwa Jamari? Murakazi kamwe kakayobe karekare ukuntu? Kamwe nyakagufi? Kamwe karekare atari kakandi gatoya. Nshaka kumuvugisha akantu, murabona nzabigenza ute? Wowe rero kandi murabizi ko mukunda, ndamukunda wa mukobwa, umva murabizi kuva na kera hose ko namwemeraga. Shaka ukuntu wishakira undi, n'ubundi abakobwa ntabwo babuze. Se kundi mukobwa nkuriya nzamukura? Wowe uzamubona, barahari bamurenze. Njye ndi kumva nta wundi mukobwa umeze nk'uriya. Oya, bazaboneka. Mukobwa. Ariko barahari abakobwa. Koko se barahari? Benshi cyane. Beza. Ahubwo mva nkubwire. Ntibagutesha umutwe, Mukobwa mwihorere. se. Mva nkubwire. Si uburyo mukunda kumva ntamurekara. Ahubwo mbwire nkurangire. Uzi ari ngiye kuguha amakuru y'agahungu k'ejo nacishuye hahandi guki gukambwira ngo karankunda, ngwino nkubwire. Nawe ubwo buhungu bwawe. Umva twicare nkubwire. Urazi, uzi ukuntu ako gahungu ntagashishire musore? Hey! Garaje nyine kamubwiye kari mu muhanda, kambuka umuhanda ngo kaje kunsuhuza, ndakabaza si nk'aka ngaka, ndibaza uku kajya kumbwira ngo si ngo ngwino nkubwire ngo neza sifura njyewe neri ibaze. None ako gahungu ni akahe? Ntombazi, ntabyo namubajije. Numvise ngo ngashaka nambaza ndetse mwerekana nyashe zanjye ngo yiwe gakira. Ariko nawe utwo tunyasha uraturata. Ariko we ni amakuru ufite. Wagiye we witonze. Uzi utunyashe he natubonye nubabaye asubwa ni amakuru ufite. Sha wa mukobwa wa mama we, jya witonda. Nahise numva ntazi ukuntu nkabona. Sha rero reka nkubwire pe, sibyo murumuna wanjye? Ugiye kumbwira ibintu bitumvikana. Ariko ma jya umanza wumve, jya umenya ko ndi mukuru wawe ariko. Ngo nta kibazo. Reba mbese nk'ukuntu uba witwaye. Mwese sineza amatwi wambwiye. None se ubu umuhungu wabonye ateye ate, ameze ate muri make? Sha yari yambaye neza, aseka amaze mubaza wowe kigira chéri we he bwira ubwo utangiye ngo Sha. Ubwo uramufite. Nyine ntabwo namubura, arahari. Wasanga izana iryogo z'i Kigali. Mva rero nkubwire. Mukuru, uriya mukobwa uramuzi? Ndamuzi uriya mukobwa, ndamuzi. Ndetse wakwikundiye uriya bikarangira n'ubundi. Ahubwo kankwereke mukuru we, twigize guhurira ahantu sinzi ahantu ari gutembera. Amanimero ze ahubwo kaze bimucisheho abingiremo, ubwiye ko harimo n'akantu. Shaka ukuntu- Urebe ko bidakunda. Wowe shaka ukuntu tubikora ubwo. Njye nuko ngiye kubikora n'umuntu, ngiye kumucaho muhamagare mbimubwire, nibyagira neza n'akantu uzakamugurira. Numuhamagara ugasanga ari we agukunda, ahubwo bizagenda ute? Hoya, uburyo namubonye muri uriya mukobwa ntabwo byakunda. Byose birashoboka. Oya, arakuze, ndabizi, uriya mukobwa arakuze. Byose birashoboka. Nyine birashoboka, ndabyumva, ariko arakuze, ntabwo byakunda. Uriya mukobwa arakuze, njye naramwibona, ntabwo byakunda, arakuze, ntabwo byakunda, arakuze. Njye ntabwo bishyira. Amahirwe aza rimwe mu buzima. Oya, nta mahirwe ntayo, arakuze, ntabwo byavamo. Ibyo ngibyo mbanza nkubwire. Ibyo ngibyo ntabwo bikijya muri iki gihe. Ngo nshobora gusanga ngo nawe gakoze iki ankunda, ntabwo ibyo bibaho katabimbwiye. Katabimbwiye. Yapfa kubikubwiye gusabaza. Ntabwo byavamo. Mbese Ntabwo. se umva. Oya, ahubwo Oya, mwebwe. Umva nkubwire, ubu yakifata akaza akakubwira karagukunda. Njyewe mfite umuhungu dukundana, aritonda, afite imico myiza, ariko hari n'undi muri iyi minsi twahuye anyaka nimero. Ubwo nyine urumva ko nawe ntegereje ibintu azambwira. Abo nawe konsiteresi reka reka. Aha wa mukobwa we, ushaka wajya witonda. Ahubwo mwebwe sibyo, ibyo gatondo ndabyihorere kuko ndabizi neza ko uriya ntamwemera, niyo mwabinshyiramo. Ariko mva nkubwire. Mwebwe twigendere n'ubundi sibyo, twigendere. Njye ndabizi ko n'uriya mukobwa ntabwo byavamo. Ahubwo mbabwiza ukuri, reka uriya mukobwa azambere ikiraro cyo gukora iki, cyo kwambukiraho. Oya, nicyo kinza, uriya azambere ikiraro cyo kwambukiraho. Umukobwa mukuru yari mwiza. Oya, nta bwiza bwe sha, ahubwo dore ngize Imana, dore nicyo kiraro cyo kujya nambukiraho. Ah, nta kibazo. Ahubwo mwebwe tugende, njye nzabyikorera sha. Nta kibazo. Njye nzabyikora, ahubwo kambasezere, nzababwira ko byaciyemo n'ubundi ntaribi, ubwo turi kumwe nta wasi kamugereho ntaribi. Tuzavugana. Reba maze aranampamagaye. Sike utabana wumva atatwumva. Allo? Se reka twumve, fungura cyane twumve. Meze neza chéri. Sha nyine ntabwo nari nayumvishe. Yesu. Mvaye. None siko nagukumbuye. Ni ukuri. Nagukumbuye pe, maze nawe Sha. Nta kibazo. Akumara ko turashaka kureba sheri wawe. Ni ukuri. Mubwira aze. Oya, ahubwo wowe ngwino. Ni ukuri ngwino ahubwo wo mu rugo ndi jyenyine. Okay, naribi nyine ubwo reka nze kuko wanze wo kuza, reka nze nta kibazo. Sawa. Aha, sinaze mbikubwira, si ubyiyumviye? Nshaka kureba sheri wawe, wenda mbe ndi guhengereza ukuntu ariko ndeba uwo muntu. Aha, ahubwo reka njye kwirebera sheri. Narumiwe Yesu we. Ukuntu umeze neza. Wow. Ubwo rero urahiye, uhiye mushya ngo uri kwireba, niwirebe ntibakubone. Urabona ari bubirebe ute we? Ibyo ngibyo ni ibintu ni ibintera inzara. Sawa, nsange nyine kuko wabikoze neza. Si koko nkubwira ndaza byibuze kwirehera akajisho gake, erega kiragiye nasona. Ni ibinesha umwanya ajya kwiryamira niba wumva wenyine. Nanjye mu kanya hari aho mfite kujya. Twabye. Gusa pe uranakoze kuba unaje, ndumva nishimye, si ukubeshya byandenze ubu ngubu. Numva ko utari bwahamagaye se waze nkakubwira bikiri nkora ngo iki n'iki ngo urabona, ariko nyine kubuje pe ndumva binshimishije, ntabwo nabona uburyo ngushimira. Erega bitewe n'ukuntu ngukunda nta kintu wansaba ngo nikwime, urabizi na bibaye ngombwa nuko nanga n'ubuzima hejuru bwanjye kugira ngo nkurokore byakunda. None ubwo se wa mukobwa warankunze ntiwabimbwira, maze igihe kinini se basi ubitekereje. Cyenda gukunda cyane. Sha gusa nyine utaza kubabazwa n'ibyo ngiye kugusubiza, wihangane. Sha ntaguciye intege pe, ntabwo byavamo. Gute se bitakunda? Impamvu rero bitakunda kanyikubwire, ariko nyine bitaza kukubabaza ngo bifate birebire, ubifate nk'ibintu bisanzwe kuko nawe byakubaho. Sinkubeshye kubera ugira ngo impamvu ntaga nguhamagara nkuvugisha nkubaza umeze ute, hari ikintu nagushakaga kukwibariza. Ubwo rero ikintu ushaka kumbaza nkuteze amatwi wambwira. Ahubwo ntabwo ari akantu ushaka kubwira, ahubwo ni ikintu, ni akantu ushaka kubaza. Wowe rero bigire birebire, ayo nagiraga ufashe nimba uri bunyemerere ukabifashamo si byiza. Okay, nta kibazo mbwira, numva ari ibishoboka ndabikora, ubwo niba ntabishoboye ubwo nyine ni uko. Nanjye sinjya kure pe, ntabwo birenze cyane, ntugire ngo ni ibintu birenze, ikintu ushaka kugira ufashe nagiraga mpuze na murumuna wawe. Ubwo iki? Ko birakariyemo se kandi wambwiye ngo icyo nagusabye cyose wakimfasha. Ngo umuze na murumuna wanjye gute? Icyo utumva ni iki murumuna wawe? Burya Icyo utumva muri ibyo bwose ni ikihe? wanyatse nimero wirirwa umpamagara unesha umutwe, nawe washakaga murumuna wanjye ujya se kuzimwisabira ntabwo wamubonaga. Utambwira ngo birakariyemo. Ndanigendeye. Ntageneza ashaka ubundi buryo nzabikoramo.